kuvanga amavuta yakuragaho litiro ebyiri, isukari agakuraho ibiro bibiri, umuceri agakuraho ikiro. Aho twebwe ikintu twivuza ni ubuvugizana. Abakarani yari abamaze gatatu, nko ku wa gatanu yari agatwara Manirareba Rufosi yakoreragaho bitarize. Ni bamwe mu bakora akazi ko kwikorera imizigo ku isoko ry'akarere ka Nyarugenge bazwi nk'abakarani. Kuri ubu barimo gutabariza abakarani bagenzi babo batatu, bivugwa ko bari mu nzererezi kwa Kabuga, ngo bakaba barashimuswe n'abanyerondo. Ubiri inyuma nta wundi ari umucuruzi uzwi nka Aimable bakunze kwitarizehe, ngo ukora ubucuruzi bw'ibiribwa harimo umuceri, amavuta, isukari n'ibindi bitandukanye, ngo intandaro zo kubafatisha bagafungwa ngo ni nyuma yaho bari baratanze amakuru y'ibyo akorera abakiriya be, ngo dore kuguriye ibintu we abajyanye bituzuye. Urugero batanga ngo nuko kwijerekani y'amavuta y'ubuto akuraho litiro ebyiri akayihobaganya akongera akayifunga, naho ngo umufuka w'umuceri byo ni ihame ko agomba gukuraho ibiro bibiri kuri buri mufuka, ngo ubundi bakarara bayidoda bongera bayisubiranya, ngo ubundi agafata ubwoko bw'imiceri itandukanye bakayivangavanga bakabeshya abakiriya ko uyo baguze yujuje ubuziranenge. Byahe byo kajya kibazo dufite hano ku isoko, umukire nimba umukoreye akakwambura wajya kumwishyuza, ugiye kumwishyuza abigira intambara akahita ahamagara gatete. Gatete kuri akinda kurazana n'imodoka abanyerondo ikahita gupakirika kujyana igikoni. Aho twebwe ikintu twivuza ni ubuvugizana. Abakarani yari abamaze gatete, nko ku wa gatanu yari agatwara Manirareba Rufosi yakoreragaho bitarize. Ize ubundi bakata ibiro, hano nta muntu n'umwe utabizi. N'amavuta y'ibibunda amaze kubura arabanga, amavuta y'ibibunda arabiretse ahita ahagarika umuraka yabanga azajya akora abantu babiri kumwishyuza amafaranga twari twarumvi kadushyiraho kesi yo ngo twamwibaga. Umuntu bamwe kubanga abantu bose barabizi ikintu bamwe kubanga amavuta yakuragaho litiro ebyiri, isukari agakuraho ibiro bibiri, umuceri agakuraho ikiro. Niyo mpamvu ahise afata nyine umwanzuro wo kuvuga ngo kwikiza abantu bose ababizi bose afunzwe. Manirareba Rufosi ni batatu, nibo bitwa Nirikina Eric, nibo bita Nirigira Vene, niho gataje atwara kuwa gatanu. Icyifuzo afite ni uko bajya kuzana bagenzi banjye bajyanye kuko bafunze babarengana. Gihamya ni uko n'ubundi bamara kudufata batujyanye aho tuzuza nk'uko nguko akaza n'ubundi akaza guhembesha bamaze kutugeza igikondo nta kindi. Ibyo bintu bimaze igihe kingana iki? Maze igihe kinini cyane, hano ntawe utabizi. Gatete yaratuzengereje. Nimba ari ikibazo runaka zidufitanye nahamagare ribi zidufate tugende twicare hariya, bavuga ngo baradufunze tumenye dufungiye iki. Ariko nta mpamvu yo kugira ngo baze bafate umuntu mu mashati gutya ngo twagiye umuntu ajye imbere tujye no kumushaka kuri ribi hariya tumubure. Ni nko kudushimuta, ni ukudushimuta. Nose iyo uri ahantu ukabona umuntu araje aragufashe ngo twagiye, hari ukugushimuta kurenze uko nguko. Sinumva ngo ashaka kuza agasanga bicaye nk'abakarani nka batanu cyangwa bane bose agahita ahera ruhande agahita ashimuta bakajyana burigade bakabafunga, bamwe bakibona igikondo. Ubwo waza hashira nk'iminsi nabwo utangiye kwiforoma ubuzima nabwo agahita gusubizayo. Uriya muntu rero si aba bakarani bakomeza bavuga ko kuri ubu bishinganisha ngo kuko bafite n'impungenge z'uko bashobora kuzajya barigiswa bakanicwa. Yego nta kibazo dufite, mugomba kubigiraho kutugira natwe ubuvugizi. Wumve yuko amafaranga nta kintu adakora, birashoboka yuko ashobora kutugendaho bitewe n'iyi mpamvu. Ubwo rero hagati aho natwe tugomba kugira ikibazo cyo kwishinganisha, kuko aha ngaha natwe niho dukorera. Mu gihe hajemo ikibazo nk'iki ngiki bigomba kuba ngombwa yuko mugomba no kutegera ubwishingizi. Ejo n'ejo hatazagira umuntu uzagenda apfa nk'uko baza batwara abantu bagenda babica ku mpamvu z'iyo mpamvu. Ku murongo wa telefone tuvugana n'uyu mugwizatungo Aimable uzwi ku mazina yari zehe, we yahakanye ibyo yagirizwa n'abakarani ndetse harimo n'abakozi we. Babazwa bafunze, babazwa icyo bafungiye ntabwo ari iki. Bavuga ko ngo bagaragara kubera ko bagukoreye bafata amajerekani y'amavuta litiro 20 bakajya bakuraho ebyiri, umuceri, ikigori n'indi bibi bikavangitiranwa hakagira n'ikatwa ngo ibiro bituzi. Ubona impamvu bavuga ibyo ari ukubera iki? Impamvu bavuga ibyo ngibyo simbizi rwose, ubwo nibo wabibaza. Kuko njyewe nta muntu nafungishije rwose. Ndabaza uburyo mbazizi iki ko nabirukanye ku kazi kanjye nkashyiraho abandi bakarani, njyewe hari iki? Kubera serivisi n'ubundi nabonaga batazikora neza nk'uko nizikeneye, hari ikindi kindi? Serivisi bagukoreraga ngo nizo kwiba amavuta mukayanusura? Nk'ayo musembo ntabyo nzi.
Murongo wa telefone byatumye tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyarugenge Murekatete Patricia avuga ko nubwo ari muri konji agiye gukurikirana byimbitse iby'iki kibazo. Gatete atanagikorera hano ku rwego rw'umurenge ari mu kagari, wenda ndi muri konji nabaza amakuru nkamenya ibyo ari byo, ko ntago nari twari abakarani bafunze. Amakuru y'uyu mucuruzi uzwi ku mazina yari zehe se we unusura ibintu akongera agafunga, dore ko ngo yigeze no kubihanirwa. Je mwarabimenye? Oya ntago nari mbizi, nyine nibyo ndo nkubwira, ubwo ndaza gukurikirana nashakisha amakuru nzi kukubwira. Turacyagerageza kuvugana n'izindi nzego zirebwa n'iki kibazo, dore ko bamwe mu bacuruzi batifuje ko amajwi yabo ajya ahagaragara, nabo bashimangira ko ibijyanye n'ubucuruzi bwari zehe babikemanga, ngo kuko ari ingeso mu kugavura ibyo acuruza mu rwego rwo gushaka kungukira mu bakiriya, ngo kandi yari umuco udakwiye. Nihagira andi makuru make tumenya ku bijyanye n'irekurwa ndetse no gukurikirana abakarani bajyanywe mu nzererezi n'iki nzego zakoze ku bijyanye n'ubugenzuzi bugiye gukorwa kuri uyu mucuruzi wiba abamugana, tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya Chata BTN TV mu karere ka Nyarugenge. Ndindahiro Valensi Papi. N'abatanga serivisi zo kubitsa no kubikuza amafaranga mu kigo cya MTN Rwanda bakomeje gutabaza biturutse ku bujura bakomeje kubakorerwa, nk'uko umwe mu batinyutse kutuvugisha yabidutangarije mu majwi yadusobanurira iby'ubu bujura agira ati: dufite ikibazo cy'abantu basigaye baza bakatubwira ngo tubika amafaranga, wamara gushyiraho amafaranga akavuga buryo cy'umuhaye amafaranga makeya akongeraho ayandi kandi amafaranga ya nyayo wayabitse agahindukira agahamagara muri MTN akavuga yuko bamubikiye akavuga ngo yaraje kubitsa 120,000 ngo none bamubikiye 100, birangira simukadi zacu bazifunze, bamara kuzifunga kujya muri MTN no kuvuga ngo subiza ibyo 200,000 biburaho kuri ayo ngayo wabitse kandi nta yigeze agaragara. Ni ugushyigikira ibyo bisambo kuko bikomeje nk'ubwo ngubwo, ejo n'ejo bundi azajya ahandi avuge yuko nanone bamubikiye 100 yagombaga kubitsa iry'itanu bagende batwiba gutyo. Bayifunze iriho 100,000 kandi n'ubundi yari yaje ambwira ngo mufungire mubikire 100,000, ndagira kuri MTN banze kuyimfungurira baragira bati ngo ni njyewe ngo watwaye ibyo 200,000 kandi nta kintu kinshinza yuko ibyo 220,000 mbifite. Rero sinimbaza impamvu bari kunshinza ibyo 200,000 kandi nta kintu kigaragaza ko ibyo 220,000 mbifite, sinibaza impamvu bari kureba ku ruhande rumwe. Akomeza asobanura iby'ubu bujura bakorerwa. Turasaba ngo bajye bareba kuri buri mpande zombi kuko nk'iyo umuntu nta mwagenti ukorera mu muhanda, buri wese bafite iseta ye, uko bisa kose ubuze uko witwara aho hantu bahagera akamenya nimba ibyo bintu usanzwe ubikora, kuko ndahamya neza si wabikira umukiriya ntiyakubwira ngo mbikira 120,000 ngo umubikire 100, uri uwiba n'ubundi wayatwara n'iryo 100 ntaribone, kuko niba abaje gukoresha serivisi akagenda atabibonye ko umubikiye amafaranga ya nyayo n'ubundi uri igisambo ntiwayabika. Nicyo cyakurikira rwose, niba uje murimo mukazana igishoro cyawe cy'ijana bakagenda bakiba gake gake, uzasubira kugikora hehe se ikindi? Ni hahandi natwe batuma tuba babi tukagenda twiba. Njyewe n'ubwa mbere bimbayeho, ariko hari bagenzi banjye bijya bibaho ugasanga bikuye nk'umukiriya, ugasanga bahise bakora rivaso y'amafaranga twajya muri MTN bakagenda batwohereza ku mashami yandi no ku byicaro, wajya bakagusubiza ahandi bikarangira ducitse intege. Ikibazo cy'abatekamutwe bakomeje kwiba aba bajenti ntabwo ari bwo bwa mbere cyumvikanye, dore ko no mu minsi yashize nabwo mu kigo gitegerwamo imodoka cya Nyabugogo hari umwe mu baturage wavugaga yuko umwe mu bajenti yamwibye amafaranga agera ku 50,000 gusa bikaza kurangira bigaragaye yuko yabeshyaga. Akaba ariho umukozi muri MTN Rwanda Musugi Jean Paul yahumurije aba batanga izi serivisi zo kubitsa no kubikuza amafaranga, avuga ko iki kibazo kigiye kuba cyakemuka mu maguru mashya. Remy Ngabo Nziza, BTN TV mu mujyi wa Kigali. Aba baturage baravuga ko iyi mvura iguye isoko ryuzura amazi rigahinduka isayo bitewe n'amazi atemba atarahawe inzira ihagije, bigatuma batera mu isoko rwagati agatuma badacuruza, ndetse kenshi na kenshi ngo n'ibicuruzwa byabo bikangirika cyane bikabateza ibihombo. Igihombo tugira nuko imvura iguye bitemba gutya bikajya mu mbuto zacu ugasanga imbuto zacu zaboze. Hano imvura ni ukumara kugwa tugashyira nabyo hejuru y'ibimeze, ni ugutemba nka rwebe asi wamenya ngo isoko ni iki. Karega hari n'amawese
hari ukuntu imvura iri kugwa igatemba na byose ugasanga isoko riri kunuka ndakubwiza ukuri nuko abayobozi batari bagera muno wendi soko imvura rya yaguye dufite ikibazo kitubangamiye kijyanye n'amazi adusanga hano mu bicuruzwa byacu bityo yetu bakabona ko bitubangamiye cyane ko mubona ducuruza imbuto imbuto rimwe na rimwe tugasanga zaboze tugasanga ari igihombo kuri twebwe cyane ko baza kutwishyuza n'amafaranga y'umusoro kandi tuba twahombye nk'uko naho intandaro iturukaga burya tubura n'umusoro turi bubasorere aratubangamira siko tubura naho dukanajya naho twicara ni ibintu byacu tukabura naho tubishyira kubera imvura dukwiye gutabara Aba baturage barasaba ko iyo mazi abatera mu isoko mu gihe cy'imvura akababuza gucuruza yashakirwa inzira kugira ngo bajye bacuruza batekanye bareke gukomeza guhura n'ibyo bihombo. Mutuvuganira bahakore neza. Ubwo ikifuzo cyacu wenda bakora hari ugasanga iramiferege n'imizima imvura niyongera kudusanga muno. Ikifuzo cyacu twumva mwadukorera ubuvugizi nka rwiyemeza mirimo w'iri soko byanze bikunze yagiye gukora iyi bije yakoze na bije y'amazi hazajya. Twumva rero aho hantu bakoresha buryo kikibuze bashaka ukuntu bagikosora Manzi Jean Pierre ni umunyamabanga nshingwa bikorwa murenge wa Muhoza iri soko riherereye mu yavuze ko bagiye kuvugana n'ubuyobozi bwa gare ahiri soko rikorera kugira ngo bafatire hamwe ingamba zo kuki kibazo cyakemuka Baraba bacuruzi bacuruza muri gare bagiyemo ari uko isoko bakoreragamo rya ry'ibiribwa rimwe rizwi nka kariyeri ririmo kubakwa barasa naho bacumbitse Birumvikana rero yuko hari ibibazo byagiye bivukamo ariko ku bufatanye n'ubuyobozi bwa gare hari byinshi byagiye bikemuka rero ikitararangira kitarakemuka uko byinshi twavuganye bagiye babishyira mu bikorwa ariko niyo kitarakemuka byo n'ubuvugizi n'ubundi kandi tuzi yuko niyo tuvuganye n'ubuyobozi bwa gare bukemura vuba vuba ubwo rero nacyo turaza kugikurikirana irango wenda tuzongera tuganire tubabwire ngo twakoze ubuvugizi progress uko imeze nayo tuyiganireho kuko turahari kugira ngo dufashe abaturage bacu bacuruze neza Aba baturage kandi baranavuga ko aha mu isoko ryo muri gare ya Musanze babaye bimuriwe bahahurira n'ibibazo bitandukanye bibangamira imicururize yabo ariko ngo babigaragariza abashinzwe kubikemura bakabirengagiza Ibyaha ngaha turabivugaga bikarangira gutyo rimwe na rimwe muzajya munaza tunanirwe kubura icyo tuvuga kubera yuko tuvuga bigasigaraho ngaho Gaston Nirembere BTN TV